Yo, la. Mizu. Fresh chane kabisa. Finally. Legend rapper. Eh. Mazi minsi bitwika ariko uyu munsi. Nerizina ndasimbutse. Urasimbutse. Werekeje muri Canada abantu bagukurikiye ku mbuga nkoranyambaga barabibonye. N'urugendo rumeze rute banza tunyuremo muri make urugendo. Urumva urugendo ubundi ndaza kumenya ibyarwo neza ariko navuga ko ari urugendo ruri buze kunshimisha. Ko nkunda umutemberezi wa cyane wenda gutembera n'ubwa mbere ndi buze kuba ngeze Canada. So ni ibintu biri bunshimishe si mbese nibyiri ubone mpageze ufite ibitaramo tunyuremo muri make nibihe nibingahe ni kimwe nibingahe bimeze bituzaririmba ryari ubu turi kwa kane kuvuga ngo umusibe ejo kuri kwa gatandatu nzaririmba aho bita Montreal tariki ebyiri hanyuma bucya mu gitondo tariki eshatu nzahita nerekeza mu mujyi witwa Quebec City nabonye baniteguye cyane hanyuma weekend ikurikiyeho nzabanda aho bita Edmonton tariki icyenda hanyuma nyuma ya tariki icyenda ubwo hazaba hasigaye 15 nzabanda aho bita Ottawa. Ottawa ni bitatu ufite? Bine sorry ni bine ufiteyo ni ibitaramo ugiye gukora nyuma n'ubundi yo kuzenguruka Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari ahantu wabonye abafana biba bimeze bite? Abanyarwanda baba dukumbuye ntabwo nakureshya ngo tuba twabonye abagande n'abatanzania n'abanyarwanda baba dukumbuye kandi natwe tuba tubakumbuye amatsiko abari yose bamaze igihe bishwe n'irungu bamaze iminsi batabona ibitaramo ko babibona muri za arena bakabibona mu yandi makonseri dukora n'iki n'igihe cyo kubegera kugira ngo nabo tubasusurutse ugiye umaze iminsi usohoye EP yawe ndetse na videwo y'imwe mu ndirimbo abakunzi bawe bagutegereze rya rugaruka kuko cyane cyane ntiyikoreye poromosiyo ihagije ubanza n'abatuye i Kigali batabonye uko bimeze EP yo ni ziriya ndirimbo nahaye igihe kinini ko ni one by one ubu twashyize hanze indirimbo yitwa Slay Mama Video so nabaye itanu abantu bayinjoyinge n'izindi nazo turi gukora ku mashusho yazo tugira imana n'ibyo tuzakorera hariya ndagaruka rero bidatinze nyuma y'ibitaramo byanjye bine nta wundi murimo mfite kubonetse utunguranye ariko nta wundi murimo mfite hariya nzahita ngaruka nkomeza akazi kanjye gasanzwe uti nzahita ngaruka uhise usubiza bambwiraga hari umuntu nabaje nabwiye ngo nje kukureba arambwira ati umumbarize aragaruka ndagaruka niyo nahera hose burundu niyo watsindira si burundu ngo tunasabire muri gahunda navuze haramutse habonetse akazi gatunguranye ariko kugeza ubu ngo akazi mfite ntabwo ari karekare cyane ni akazi kazamara igihe kitarenze ukwezi ariko hariyo na mushuti wawe Safi Madiba ahubwo bimeze bite niba uri kureba interiviyu Safi bimeze bite akwaki mwaravuganye Safi turavugana kenshi cyane arabizi ko ugiye si we wenyine mvugana na Alpha Rwirangira mvugana na Frank Ico we naba mbeshye ntabwo turakonekitinga ariko nawe I'll be glad bizanshimisha niduhura mvugana n'abandi bahanzi bato barimo gushaka kuzamuka muzi so nzabona n'abantu benshi Safi rero warabizi ubwo Safi se nta yindi korabo mufite ku buryo mushobora kugashutingira hariya dufite imishinga myinshi na Safi nta yakandagiye ko ari ziri muri studio mushobora gushutingira hari imishinga myinshi dufite na Safi tuzareba what's what we can do nyuma ya tour rero ya Canada ni iki kiri bukurikireho ndimo natekereza igitaramo nka solo artist mu Rwanda kizaba ari nacyo cyawe cya mbere ngisigiye abantu babirimo ubwo reka nizere yuko nzasanga ari aho bigeze mfite nkomerezaho dutegura umushinga so mbere yuko dusoza nkurekura ngo ugende cyane ko n'amasaha mbona yagiye uko biri kose iyo ugiye ahantu bwa mbere uba ufite amatsiko Canada ni he hantu ufite amatsiko n'uwo mujyi ni na ke gace cyase n'iki kintu ubwo utahantu singiro utamaze hagera nkahita mufata n'agafoto ufite aha mbere ni Montreal kuko ntago niho ndi buhere niho ndi buhere mu ni naho nzaba by the way nzaba ntembera ahandi ariko ngaruke Montreal so niho mfite amatsiko nshaka kureba ikirere cyaho nshaka kumva klima yaho uko imeze mfite amatsiko no kureba umujyi wawe ukuntu umeze icyo baturusha inaha
sinabashe kwa gugolenga cyane ngo ngira doke ngira ibintu mbika ku mutima nzajya kureba ariko nzishima nimpabona to nzishima no habona anyway ubutumwe rero ku bakunzi ba Platini bari muri Canada bari muri Real bari mu mijyi yose uzakorera please muze murye show babayajeje ndamanutse kugirango turye show ndirimbo nyisha abashaki za kera zose nzaziba abashaki zo maze imisi ndima nzaziba ni EP ningira amahirwe ngasanga izo mwamaze kumenya zose ndaziba azimwe aririmbyemo kera zo muri Dream Boys yeah ese TMC buriya ntiyasimbuka ko ari hafi yawe umubwirire TMC niwe ari kureba interview yumve ko asimbutse nawe ni karibu so ngayo ngo korero pi wakoze cyane urugendo rwiza nize ko bizagenda neza hanyuma uzaje natwa updating uko bimeze merci beaucoup ndabakunda cyane namwe mwakoze kuza kuduherekeza urakoze cyane.